Yes, reka tubifurize kumererwa neza nshuti bavandimwe bacu ba Kigali Royal News. Tugarutse mu studio n'amakuru adasanzwe by'umwihariko ni kuri ya ntambara ikomeje gusakiranya intare za Sarambwe ndetse na Alias FV Congo cyangwa n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo FARDC, aho intare za Sarambwe na Alias FV Congo igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC gikomeje gukora buri kimwe cyose gishoboka ngo kirwanye bano bantu, ariko ibintu bikaba bikomeje kugenda bikomera cyane. Ni amakuru menshi rero tubazaniye kuri ino tariki ya 22 z'ukwezi kwa gatandatu 2024 ku murongo wa telefone. Ndi kumwe n'umuvandimwe wanjye witwa Bwana Mari Shukurani, nanjye ndahari ku murongo wa telefone rwose nta kibazo. Bwana Karemba? Yego. Ndahari kabisa, kandi nzanye amakuru menshi cyane abakunzi ba Kigali Royal News, nubwo twatinze kubayagezaho bihangane, twari tugitara amakuru mu by'ukuri nakubwira ko ku ruhande rumwe ateye ubwoba, ariko nta kundi abantu baba bagomba kuyumva byanga bikunda. Oya, aba bagomba kuyumva. Bagomba kuyumva. Nanjye mfite amakuru adasanzwe mu bice byinshi bitandukanye n'ubundi byano muri Kivu y'Amajyaruguru. Twabatindiye, turagerageza wenda kukwihuta kugira ngo wenda tunakoreshe n'iminota mikeya, nono wenda tuze kuyatotora neza mu gitondo. Na Bwana Riyo yabonetse, kubera ko urabona ko ibintu nono birimo biraba, nago mbese ni akaga gakomeye cyane. Ni akaga gakomeye, ni ibibazo byinshi ku ruhande rw'abaturage, ku ruhande rw'igihugu cya Congo muri rusange. Antoine Tshisekedi Tshilombo akomeje kugurisha igihugu cye, akomeje kororeka abaturage be. Oya, urebye iyi ntambara uburyo irimo irakorwa, ukibaza ukuntu ahantu hatuye abaturage, ukibaza ukuntu abaturage bari gupfa umunsi ku munsi umusubirizo, wa mugani wagira ngo iki gihugu cyaragurishijwe byo rwose nagobeshya. Kuko urebye n'imbaraga abarundi barimo barakoresha ku mirongo y'imbere y'urugamba, ukareba imbaraga Sadek iri gukoresha, nta n'ahantu zihuriye n'abaturage n'abarwanyi b'igisirikare cya FARDC. Mbese muvandimwe, sinzi ukuntu nabikubwira, ni akaga gakomeye cyane, nicyo nakubwira. Rero ngira ngo tudatindiye n'abakunzi bacu ba Kigali Royal News mu budasa n'ubundi bwacu, kuko tuba twagerageje gutembera mu bice byinshi tukabaza abantu benshi n'ubundi ku bikomeje kugenda bigaragara muri kino gihugu duherereyemo. Ngira ngo amakuru njyewe nkuzaniye ni amakuru akomeje kugaragara kuri axes z'urugamba zitandukanye, ahitwa Rwindi, nyuma y'uko igisirikare cya Repubulika ya Congo gikubitiwe Kanyabayonga. Cyavuze kiti, twebwe nta kindi kintu twakora. Havesigaho wikongera guhendwa ukundi, kuko Amir Royal Estate twaje nk'igisubizo kuri wowe wifuza kugura ikibanza cyiza mu karere ka Bugesera, by'umwihariko mu murenge wa Mwogo, aho guhera ku mafaranga y'u Rwanda miliyoni 1,500,000 tuguha ikibanza cyiza ahantu heza watura, ukaba witegeye ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera. Si ibyo gusa kandi, Amir Royal Estate tubafitiye amazu meza agurishwa ku giciro cyiza hano mu karere ka Bugesera. Akarusho utasanga ahandi ni uko muri Amir Royal Estate ku bakiriya bacu bamikora aringaniye, tubafasha kwishyura mu byiciro. Akarusho Amir Royal Estate dufasha abakiriya bacu kubona ibyangombwa byo kubaka n'iby'ubutaka, ndetse ababishaka tubafasha kubaka inzu bifuza badahenzwe, kuko dufite abenjeniyeri bamenuje mu bijyanye n'ubwubatsi. Erega turi abanyamwuga. Amir Royal Estate, mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ikurikira: 0788845643, cyangwa 0733546566. Hamwe na Amir Royal Estate turaheza. Bayo kubabazwa n'uno mutwe. Gahunda dufite natwe tugomba kuririmbura mu mizi uno mutwe. Aho tugomba gutera kuri axes z'urugamba nyinshi zitandukanye, tukabatera Rwindi, tukabatera Kanyabayonga, tukabatera Rubaya, tukabatera Mukibaya, tukabatera Sake, maze ubundi tukareba neza niba bano bantu twabasha kubahashya. Ariko urabona yuko ibintu bitoroshye mfite muvandimwe.
Karemba rero ibyo bintu ko ubyo bivuga rwose byo bivuga bisubira kuko uyu munsi byakozwe ku rwego rukomeye. Ndagira ngo njye noneho njye umfashe gatoya. Uburyo n'ubundi ngira ngo ugize kunyereza ubutumwa nanjye ngo ubundi. Ndagira ngo rwose udufashe ufata nk'iminota 10 nanjye nze gufata nk'indirenga 10 cyangwa 10. Banze dutotorere uburyo situation ihagaze maze ubundi abakunzi bacu bakomeze kumenya ibikomeje kubera hano iwacu. Bikomeje ku ibibazo byinshi muvandimwe. Bano bwango wenda mfashe 10 yose nshobora kuza no kuba narambira abantu n'uburane tukaje tugira ahuza kumva mvuze ukumva ari kintu wakongeraho nawe uracyongeraho kubera yuko amakuru yo ndatekereza baba yatuwaye ayo tuba twimenye ubwacu ku giti cyacu byanga bikunda hari icyo twageza ku bantu n'ukuvuga ngo mbere na mbere reka mbanze mbwira abantu yuko intambara ikomeye cyane yabaye mu bice bya teritwari ya Rucuru ndetse kandi ikaba mu bice bya teritwari ya Masisi. Ubwo ni ukuvuga ngo ni kuri uyu wa 22 Kamena nyine 2024 ku munsi wa gatandatu. Karemba uranyumva? Karemba ndi kukumva ariko situation ndimo nagiba yoroshye ngira ngo ibyo kino gihugu cy'iwacu urabizi nda ahantu hari ni hafi y'abantu babacunze umutekano ku muhanda. Yego ndabyumva ngo batamenya uburyo nyine situation yanjye ibihagaze bitanira n'ibibazo ngira ngo urabizi ibikomeje kubera muri kino gihugu ni ibintu bitoroshye by'umwihariko ku bantu bakomeje kuba bavuga ku kintu kijyanye n'intambara n'ubundi ikomeje kubera muri kino gihugu. No kubera ko ari uguri kuri mikoro n'ubundi ubwo uragerageza uramutse utanyumva ushobora kuma sinyare ariko reka ngerageze nyine ubwo kugira ibyo mbwira abantu kugira ngo babyumve. Yego nta kibazo kandi nanjye ndahari ni ukugira ngo n'ubundi bimfashe. Ubwango rero intambara ikomeye cyane nshuti bavandimwe mudukurikiye hano kuri Kigali Radio News. Ari amakuru menshi tubafitiye kuri wa 2024 Kamena habaye ibintu byinshi cyane bikomeye. Nuvuga ngo mbere ya byose ndababwira mu bice byibasiwe cyane ni ibice bya Rwindi, ibice bya Kibabi ndetse na Tongo tutibagiwe Bambo ndetse na Bukombo. Angana ahantu yibasiwe ku rwego rukomeye cyane kuko amakuru aturuka muri ibi bice aratubwira yuko hakoreshejwe imbunda nini ndetse n'imbunda ntoya. Ni ukuvuga ngo igisirikare cya FARDC cyane cyane tugiye muri Rwindi murabizi neza yuko ari mu bice navuga biri munsi ya Kanyabayonga uvuye mu bice bya Kagando ukamanuka ugakomeza n'ubundi muri uwo muhanda route nationale numero D. Hazanwe imbunda nyinshi cyane hazanwa abasirikare benshi, hazanwa kandi amagrenade mu by'ukuri ngo bari baniteguye neza yuko baza gutera ibivome mu bice by'amashyamba biri minare za Sarambwe. Muri Rwindi rero byari bikomeye cyane gusa intare za Sarambwe zongeye gushushubikanya nanone igisirikare cya FARDC muri ibyo bice bitandukanye by'amashyamba akikije barabirukangana birangira mu by'ukuri mu masaha y'isaa 8 gutyo babasubije inyuma ku rwego rukomeye. Nibwo n'umuvandimwe yabashije kugenda tugeza amakuru mu buryo butandukanye. Ubwo mu yandi makuru kandi ndakubwira ko ahitwa Kibabi naho ibasiwe ku rwego rukomeye kuko angaho hari hari n'abazarendo mu by'ukuri bariye Karungu cyane ntibagiwe n'abarundi bari bahari. Kibabi naho habaye imirwano ikomeye cyane gusaho hakaba hakoreshejwe imbunda ntoya inini zari zirimo akaba ari shinigani gusa nabo byaje kurangira n'ubundi intare za Sarambwe zigerageje zisubiza inyuma ibyo bitero byari byagabwe. Ubwo ndi kugenda nihuta cyane dusimbukire mu bice bya Tongo nawo habaye ibintu bibi cyane ku rwego rukomeye cyane kubera yuko ubu narangije kumenya ko hari n'abaturage batatu bahasize ubuzima harimo umukecuru umwe harimo abana babiri. Mu by'ukuri murumva yuko ibintu mu by'ukuri biteye agahinda ubwo ababyeyi babo bana urumva barira n'agahinda bariho
Ara makuru kandi ko hari inka zigera kuri zirindwi hano muri Tongo zarashwe n'abazarendo bitewe n'uko bari bamaze gushushubikanywa n'intare zasarambwe bahingukira mu mashyamba akikije ahangaha nono biza kurangira bagize ubwoba rero ubwo birukangana nanone abashumba bashanze muri ibyo bice abashumba nabo bihagararaho bahita banahamagaza intare zasarambwe bumvishije intare zasarambwe zije birangira ubwo baracinka kuko abashumba bo bari bikamufiye bihishe urumva bagiye guhamagara intare zasarambwe bihishe nuko rero biza kurangira n'ubundi aha muri Tongo naho bisa naho isasu rigabanutse ubwo amakuru nahise nongera kwakira nanone ni amakuru yavuye muri Zabambo ndetse na Bukombo naho habereye imirwano ikomeye cyane ku rwego rukomeye kuko ugereranyije n'imirwano yabaye muri Masisi muri Kibabi ndetse na Mema Bukombo naho byari ibindi ku rwego rwo hejuru ubwo rero kandi uyu munsi abantu babimenye hafi ya Rubaya nini za Nyamiyaga ndetse na Kinigi angano ni hafi ya Rubaya ndetse na Bihambwe naho habaye imirwano ikomeye cyane ubwo no muri Kibabi ndetse na Mema ibintu byari bicika intare zasarambwe ariko zaze gushushubikanya bikomeye cyane abazarendo ndetse n'abarundi bari bari muri ibi bice ngira ngo murabizi ko abarundi muri iyi minsi bari kwibasira cyane cyane mu bice bya teritwari ya Masisi ubwo yaba ari fasi rero ya Rucuru yaba ari fasi ya Masisi uyu munsi cyo nababwira nshuti bavandimwe nuko habaye imirwano ikomeye mbese icyo nababwira ni ugusengera abanyekongo bakomeje guhura n'akaga gakomeye cyane muri iyi ntambara ubwo icyo abantu bagomba kwibuka nuko uwitwa General Chiko Chitambwe ariwe ugikomeje kuyobora n'ubundi urugamba muri ibice bya teritwari ya Masisi ya Rucuru by'umwihariko muri ibyo bice bya Kibirizi ahangaha hose naho ngo akaba akomeje kugenda hategura amaoperasiyo akomeye gusa intare zasarambwe zikomeje kwihagararaho kuko uyu munsi rwose abo muri koalisiyo banatakaje icyo nakubwira ni ibikoresho byinshi cyane amakuru kandi nanone dufite ngira ngo naringiye nabibabwiye cyangwa narinsoje iyi minota karemba yarangeneye nabibabwiye ahitwa Birundure ndetse nahitwa Cyagara nawe habaye imirwano ikomeye cyane mu by'ukuri ikigaragara uyu munsi igisirikare cya FARDC cyari cyiyemeje gukutura kigakubita intare zasarambwe ariko intare zasarambwe zakomeje kubabera ibamba bayobowe n'abagabo bakomeye cyane barimo ba Nzaramyimana barimo ba Broadway barimo abandi nka ba Nsabimana nabo abo bose bari bari tayari uyu munsi bakoze ibintu mu by'ukuri byo ku rwego rwo hejuru bigaragara ko General Makenga rwose hari ibintu byinshi akomeje gukora ku buryo bugaragara Karemba sinzi nimba waba uri ku murongo uri hafi kugira ngo nawe ugire wenda ibyo wabwira mu by'ukuri abakurikiye amakuru yacu hano kuri Kigali Radio News Karemba yego ndahari cyane yego naringerageje kumbwira situation zose uko byari bimeze mbabwiye imirwanano yose yagiye ibera mu bice bitandukanye bya teritwari ya Rucuru mu bice bitandukanye bya teritwari ya Masisi ubwo ngira ngo nawe ushobora kutubwira ubundi nkagaruka mbabwira mu by'ukuri ibintu bikomeje kugaragara hano mu mujyi wa Goma nabyo n'ubundi bikomeje gutera ubwoba abaturage batuye muri uyu mujyi wenda tukanagera gutya tukanagana no ku musozo kuko twari twatinze kubagezaho amakuru ariko nta kibazo ntabwo turi bubatindire yego rero situation ngira ngo njyewe ndigarukira mu mujyi wa Goma ubwo wabona ibyo naringiye kuvuga nawe wabimenye nta kibazo wabibwiraho gakeya na wagira icyo wibagirwa
nanjye ngagira gutya ngagira icyo mbabwira, ariko nimba hari n'ikintu naba nibagiwe kuko uyu munsi rwari urugamba mu by'ukuri ruteye ubwoba, ngira ngo wabonye neza ukuntu abagufose bari baje bariye Karungu nawe wagira gutya rwose ukababwiraho mbere yo kwinjira mu mujyi wa Goma. Gusa mu musengere abantu bo mu bwoko bw'abatutsi bakomeje kubangamirwa bikomeye kuko muri ibi bice byose FPR bakomeje kwigaragaza n'ubundi bakora ibintu bibi cyane. Hari n'aba FDLR babiri ku munsi w'ejo ngo bafashwe batangiye no kuviyora abana b'abakobwa. Ya ni ibibazo bikomeye cyane n'ubundi bikomeje kubera mu bice byinshi bya mu Kivu y'Amajyaruguru. Ngira ngo ndabanza gukomoza mu mujyi wa Goma. Aha ndakomoza ku bwumvikane bukeya hagati y'abantu n'ubundi bafatanyije na Antoine Tshisekedi Chilombo mu gutegeka kino gihugu cyangwa mu kuyobora. Aho badakomeje kumvikana cyane n'ubundi ku byo Tshisekedi Chilombo akomeje kugenda akigikira cyangwa se kugenda ashaka gukora byo kugenda n'ubundi yibasira ubu bwoko bw'abatutsi bukomeje kwibasirwa ku rwego ruri hejuru. Aho rwose ubu ngubu ngo ubu hari abakomeje gutanga ingingo zifatika bigaragaza yuko ngo hakabaye kubaho ibikorwa bitandukanye, ibiganiro bitandukanye, hakarebwa buryo ki aba baturage babona uburenganzira n'ubuzima. Ariko Tshisekedi Chilombo ndetse n'ubutegetsi bwe bagakomeza gutsimbarana ndetse no kugaragaza ingingo zigaragaza yuko ngo bano bantu ari abanzi b'igihugu di. Nibikomeje kandi kugaragara ngira ngo mu mujyi wa Goma abantu bakoranaga n'umugabo witwa Joseph Kabila, ngira ngo twongeye tubagarukeho. Babarizwa mu ishyaka rya PPRD. Yego. Bakomeje kugenda bibasirwa ku rwego ruri hejuru, aho bikomeje kuvugwa yuko ngo ngari abagambanyi b'igihugu. Ngo nabagambanyi b'igihugu, ibi nibikomeje kugenda bigaragara kandi bikomeje guteza akaga gakomeye ndetse n'ibibazo byinshi muri kino gihugu. Tuti muvandimwe ndakubwiza ukuri yuko ibikomeje kugenda bigaragaramo ikintu gihugu ni ikintu bikomeje guteza akaga ndetse n'agahinda. Nabirumvikana. Bikomeje kwibazwaho igisubizo cyabyo bigashoborana cyane, aho ubona yuko n'ubundi ngo ya systeme yo kurebesha abaturage abaregerageza kugirana communication mu buryo bwa telefone ndetse no mu buryo bwihariye bwa social media hagati y'abasirikare ba M23 cyangwa n'abantu babarizwa muri Alliance FV Congo bakomeje kugishwa uruhindu n'uwitwa Antoine Tshisekedi Chilombo ndetse n'urwego rukuru rw'ubutasi rwa Demiap. Oya byo ngo bakomeje guhigwa bikomeye. Bakomeje guhigwa bikomeye cyane n'ubishije uburyo kuri ngo ubutasi bumaze no kugera kure kuko niyo za rucuro hose ngo barahageze. Ese sinzi nane za sarangwe nazo urabona ko zifite akazi kenshi cyane. Zifite akazi kenshi ariko nanone ngira ngo twanasimbukira ahitwa kuri Aximinova. Aximinova nyuma yuko mu masaha ya saa munani zisatira saa cyenda saa kumi hageze kudiployingwa abasirikare barenga 600 bakubiyemo SADC, bakubiyemo Abarundi, bakubiyemo FARDC muri rusange by'umwihariko. Ariko biravugwa yuko aba basirikare ngo nyamuneka ari abantu bari badiployingwa muri bira bice bya Minova by'umwihariko hafi y'ishyamba rya Karehe baje kubirirwa irengero. Ibi bintu bikomeje gutera agahinda ndetse n'akaga ku rwego ruri hejuru. Bikomeje no gutera ikibazo ku rwego ruri hejuru. Aho biri kwibazwa igisubizo cyabyo. Bikayoberana ku rwego ruri hejuru. Bikomeje kuyoberana kandi nanone ariko bigaragara yuko ngo Abarundi bari baradiployinzwe mu bice bya hano kuri Axe ya Minova, Abarundi babarizwa kuri Axe z'urugamba zitandukanye. Uwitwa Evariste Ndayishimiye n'abasirikare bafatanyije mu kuyobora kino gihugu cyangwa mu gutegeka kino gihugu. Bakoze ikintu cyitwa delegasiyo bagafata umwanzuro w'uko abasirikare kimwe cya kabiri bazanye muri kino gihugu cya Congo bagiye kubakuramo. Uravuga abaturuka mu kindi mu bindi bihugu se? Ni Abarundi. Aha ndakomeza kuri Evariste Ndayishimiye.
mirongo imbere ku rugamba biyahura nyuma yo gutinya urugamba abenshi bakagira gutya bagahungira mu ntare za Sarambwe kugira ngo rebe yuko bakize ubuzima bwabo karembi ibyo bintu urumva bishoboka koko mu kuvuga ngo kimwe cya kabiri cy'abarundi ngo bagiye kubakura hano mu gihugu cy'u Burundi ngo babasubize iwabo bamwe rwose ngo bahite banabambura akazi n'ubundi basanzwe bakora abambura imirimo ya gisirikare kuko ngo n'ubundi barabarwa nk'ibigwari by'igihugu ubwo se byaba ari ibintu byumvikanywe wenda na Nevana akaba yarabyumvikanye nyine na Chirombo ni ukuvuga ngo n'ubundi bikomeje kugaragara ibintu bikomeje kugaragara yuko bikomeje kuba ikibazo bitewe n'uko abarundi bakomeje kurangwaho n'ibibazo bikomeye cyane n'ubundi byo kugenda bagaragaza yuko batishimiye urugamba boherejwemo ni ibintu bikomeye nshuti muvandimwe kandi ibintu bigoranye ubwo turaza kubimenya nyine kubimenya ko nuko kuko n'ubundi byamaze kwemezwa ahubwo ngira ngo itariki bazahavira ni umuntu nagira amahirwe wenda kwa kundi tujye tumenya amakuru n'ubundi duciye mu gikari abantu bacu ngira ngo twabibabwira ariko n'ubundi ibi bintu nibijya kuba ngira ngo ibi bikomeje kubera kuri yatsi z'urugamba by'abaraho ngaho rwindikanye bayonga azarubaya ngira ngo operasiyo zijya kuhabera twabanje kuzivuga mbere nabwo budasabwa ikinyamakuru cyacu Kigali Real News cyane rwose byo aba dukurikira barabizi neza yuko tuba twabagejejeho ibintu hakiri kare tuba twagerageje kubagezaho ibintu kare rwose ibintu bikomeje kugenda biba ikibazo ndetse biba n'akaga urwego ruri hejuru yego ni ukuvuga ngo ngira ngo urabizi ko mu bintu bitandukanye twagiye tukubwira uburyo ki intare za Sarambwe n'ubundi zakomeje kugenda zisenya bimwe muri ibi bikoresho by'igisirikare cya FARDC yaba ari indege ndetse n'imodoka karabutaka n'ubundi vehikire militeri zigenda zikoreshwa yego ubwo rero ngo bafite gahunda cyane cyane nanone yo gukora igisa n'ishuri ishuri ryigisha iki bitanga training nyine ku basirikare ba FARDC ku buryo bazajya bagerageza byibura kwikorera maintenance mu bice bitandukanye bazajya bari kumwe baba barimo mu birwano yego ngira ngo ni igitekerezo ngo cyaturutse kuri SADC kuko mu minsi yashize ngira ngo urabizi ubwo igifaru cya SADC cyafatwaga n'intore za Sarambwe wabonye ko imwe mu mpamvu yatumye bagita kikabananira ni uko wabonye uburyo cy'intare za Sarambwe zari ziri kugihagurutsa bikanga ni uko nyine cyari cyapfiriye ku rugamba bakabura uburyo babigenza ubwo rero ngo ibyo byose ntabwo bashaka ko bizongera kubaho niyo mpamvu iryo tsinda rigomba no kuzamara igihe kinini cyane riri gukora maintenance yaba ari sisiteme hidoronike yaba ari sisiteme niyumatike breaking sisiteme n'ibindi byinshi bitandukanye ubwo ni sisiteme de sharinaje yego ubwo rero bagatanga kandi training cyangwa se amahugurwa ku basirikare n'ubundi ba FARDC kugira ngo bazajye batanga cyangwa se bihereza umusanzu nyine igihe bizajya bibaye ngombwa ubwo mbese urebye n'ayo makuru mashya nakubwira afite aho yerekeranye n'urugamba ku bijyanye n'indege ho haba hari izindi update zihari naho hari ibiri gukorwa uravuga ku bijyanye n'izi ndege zo zimaze iminsi ku rugamba zo hari icyo zaba ziri gukorwaho cyangwa n'ibijyanye na vehikire gusa oya bose byose biri muri gahunda n'indege ziri muri gahunda kuko urabizi hari amadorone amwe ngo yanaje guhaguruka biranga harimo n'ayahaguruka ariko akagenda ntagere kure ubwo agakora nyine akazana amakuru ya hafi ibyo nabyo byose ibibazo bigomba kwigwaho yego hari amwe mu makontororo ubu bashakaga gushyira ku mirongo ya mbere y'urugamba niko navuga ariko ngo byaje gukomeza kwanga yego ubwo rero ibyo byose ngo bagomba kubikemura bigizwemo uruhare nyine na guverinoma ndetse n'iki gisirikare cya FARDC mbese biragaragara yuko ikijyanye no gusubiza ku murongo yaba ari ibinyabiziga yaba ari ibi bikoresho nyine bya gisirikare bikoreshwa mu gisirikare byose ngo
bigomba kwitabwaho mu buryo butandukanye n'ibyari bisanzwe. Yego, reka wenda bakano mari shukurani ibijyanye niyo myiteguro tube tubisubikiye. Ahangaha turaza kwigaruka mu makuru yacu ataha, ahubwo tuyishye ku mirongo y'imbere y'urugambo. Urugambo uyu munsi rwakomeje ndetse rukomereza no mu bindi bice. Mu gitondo watubwiye ko Kanyabayonga rwari rwambikanye ndetse no mu bice bihakikije. Ese update zigezweho ni izihe? Haba hari uruhande rwabashe gusubira inyuma bimeze bite? No, ikiraho cy'intambara ikomeje guca ibintu mu bice bitandukanye bya teritwari ya Rucuru cyane cyane. Yego, ni ukuvuga ngo amakuru mfite ni uko n'ubundi mu bice bya hariya za Bishyira Rwimbi, yego, n'ubundi igisirikare cya FARDC gikomeje kuhagaza ibitero bikomeye gusinane za Sarambwe. Ugereranyije uko byatangiye mu gitondo, ubwo ubu batangiye gutanga icyerekezo cy'intambara, niko navuga. Yego, kubera yuko amakuru mfite hari itsinda ryari riyobowe ngo n'Abarundi ryarangije kwereka umuryango ku buryo ubungubu ari kuzamuka za Kiyana berekeza n'ubundi muri Rubero. Ubwo urumva nyine ni ugutsindwa gukomeye cyane, intare za Farangwe zikomeje kubashushubikanya mu bice bya Kagando. Naho nuko bimeze, hari abasadeke bari bateretseho ibimbunda karabutaka, yego, ariko ubungubu nabo batangiye kubihungisha kubera ubwoba n'ubundi bw'intare za Sarambwe. Yego, ubwo mbese bisa naho urebye umuvuduko intambara yaramukiyeho mu gitondo nuko bimeze magingo aya ngaya, urabona yuko byatangiye guhosha. Ariko ni ibintu nanone utakwizera, kuko iyo migambi n'ubundi yo gukoresha indege, gukoresha ibitwaro kibidozi n'ubundi irakomeza, ikomeje gushyirwamo imbaraga n'igisirikare cya leta FARDC. Yego, birumvikana. Bwana Omari, shukurani mu yandi makuru wampaye. Wambwiye uti muri village yahitwa Buhundu muri Kanyabayonga abana babiri bishwe n'ibisasu byarashwe n'imirwano. Urambwira uti kugeza ubu ngo ariko ntibiramenyekana uruhande rwaba rwabigizemo uruhare. Mu by'ukuri aha ngaha muri aka gace ka Buhundu, ese abaturage baracyahari cyangwa bo nyuma y'uko ibingibi bibaye bose bamaze guhunga? Do you update? Urumva ayo makuru narangije kumenyayo igisasu ngo cyaje gitunguranye. Yego, ku buryo muri ako gace n'abaturage bari bakunze guhunga cyane bari bagerageje gusa n'abagumye, kuko ni agace navuga yuko kari kakatitegeye cyane, ibice bindi byari bikomeje kuberamo imirwano. Yego, ariko nyuma yuko icyo gisasu gihitanye abavandimwe, ubu ngubu abaturage bo muri izo karitsiye rwose bahunze bikomeye cyane. Bamwe bari kwerekeza ahitwa za Miriki, abandi bakerekeza ahitwa za Kirepa. Yego, ndetse urumva ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Yego, Bwana Omari shukurani, nyemera noneho tujye ku byo navuga ko ari amakuru cyangwa se n'ikiganiro mu bikubiye mu byatangajwe na Colonel Kayina wavuze umuzi w'intandaro yo kurebana y'ingwe kwe hagati ya General Sultan Emmanuel Makenga ndetse nawe. Uranyemera nsomera abadukurikiye maze nawe ubu dutegura amakuru ari kuvugwa muri teritwari ya Masisi. Yego, ni Colonel Kayina Innocent wigeze kuba umwungirizi wa General Sultan Emmanuel Makenga ku buyobozi bw'uyu mutwe M23, akaba yatangajwe intandaro yo kugira ngo bombe bashwane yabaye inama yagiye amugira mu mpera za 2012 ubwo umutwe M23 wigaruraga umujyi wa Goma. Colonel Kayina yayoboraga brigade ya mbere y'uyu mutwe. Uyu mugabo rero kuri ubu akaba asigaye aba mu gihugu cya Uganda, aho yahungiye mu myaka irenga 10 ishize. Yavuze ko ibibazo bye na Makenga byatangiye muri 2013 ubwo bari bamaze gutakaza umujyi wa Goma nyuma yo kutumvikana ku cyemezo cya General Sultan Emmanuel Makenga cyo gusubiza ingabo inyuma. Kayina avuga ko ibi ari byo Makenga nawe bapfuye ndetse na General de Brigade Baudouin Ngaruye wabanje kubikegera cye. Ibyatumye inyeshyamba za M23 zisubiranamo zibarirwa mu ijana zigwa mu mirwano yabasakiranyije mu gihe cy'iminsi ibiri.
Yagize ati icyo gihe kurasana hagati yacu twatakaje agaciro na morale abanyamuryango barayitakaza. Twagiye kurasana abanyamuryango basa nk'abasifuzi mu ntambara y'iminsi ibiri hafi hapfuye abasirikare benshi kurusha abo twapfushije mu myaka ibiri twari turwanye. Umuntu akarasa mu byaro kubera abakomandas batumvikanaga. Koloneli Kayina havuga ko nyuma yuko yari amaze gusimbura Bodwe kuri ubu uri mu basirikare bakuru ba M23 yabonye ko nawe ashobora kuzasubiranamo na makenga kubera kutemera ko amugira inama. Yavuze ko M23 ijya gusubira inyuma mbere yo kugira muri Uganda yari ahitwa Ehwehu muri territoire ya Rucuru ahari brigade y'ingabo zari ziyobowe na brigade ya General Mboneza Eric Yusufu cyo kimwe na Colonel Claude Barinda. Icyo gihe ngo General Sultan Emmanuel Makenga we yari ari Rucuru. Kayinavuga ko Makenga ko wari nk'uwari umukurikiye kugira ngo amuhamagara amuha amabwiriza yo gusubiza ingabo inyuma yabimenye abibwiwe n'undi commander ariko wari mubo Kayina yarajyoboye. Uyu musirikare avuga ko yahise abona abasirikare M23 bari Kanyamahoro n'abari hafi y'umupaka wa Kabuhanga bava mu birindiro byabo basubira inyuma. Ati nahise ntekereza ko ibyo makenga yapfuye na Bodwe nange bigiye kumbaho. Naramuhamagaye ndamubaza nti ese kutambwiye ahubwo ukabwira abonyoboye. Ariko nabonaga ibimenyetso by'uko agomba kuba hari ikibazo. Colonel Nosakaina akabavuga ko ibyo na General Sultan Emmanuel Makenga byarushaho kuba bibi ubwo bahuriraga icanzu nyuma y'uko uyu mugabo hose ari koloneli muri FARDC yarashatse kumugirira inama yo guhindura uburyo bw'imirwanire. Yagize ati duhura yarambwiye uti ni ugusubira inyuma. Ndamubaza nti tujye hehese? Ikintu nazize ngira ngo n'abanyamuryango bakimenya ni inama nagiriye Fande ngewe namugira inama kabiri ariko mugira inama nibyo byanzaniye ibibazo. Yagize ati naramubwiye nti ibyo ari byo byose ingabo twazicamo ibice ngo ni Kongo nini ahangaha baratureba bakaturasa. Twafatamo batalyani imwe tukayohereza muri Grand Nord mbese tugakora inyeshyamba. Umugabo yarandebye arambwira ngo nge ndi manipile ndakoreshwa. Mugiye Colonel Kayina avuga ko ibye na makenga byarushijeho kuba bibi ubwo aba bombi abo n'abandi barwanyi ba M23 bari bahungiye muri Uganda. Avuga ko rero aribwo igeze kumubwira uti ko utize nanjye nkaba ntarize nta kutwafata abana bize tukabajyana ku ikosi. Namagamba avuga ko yarakaje cyane Makenga bari basanzwe batajya imbizi kuko ngo yari yaranatangiye kugenda amwangisha abasirikare bagenzi be amushinja ibisa n'ubugambanyi. Ni Kayina ku ruhande akabashinja General Sultan Makenga Emmanuel kuyobora M23 akoresheje igitugu. Ibyo ashingiraho ko bishobora kurushaho kuba bibi mu gihe uyu mutwe waba ufashe igihugu kakiyobora. Akabashinja uwahoze ari umuyobozi we kandi kuba iyo hari territoire M23 yigaruriye ahitamo kwizamura mu mapeti aho kugira byibura umubare muto w'impunzi awucyure. Ikindi ngo akabafata uriya mutwe nk'akarima ke akoresha icyo ashatse. Yanenze kandi kuba M23 iheruka gushyiraho abayihagarariye mu mahanga avuga ko ari amacakubiri yungamo ko nta nyeshyamba zigira ambasade. Kayina yemeza ko afite ubuho abahungu babiri muri M23 avuga ko ari ababishoboye barimo we ndetse na Makenga. Kayina avuga ko afite abahungu babiri muri M23 akavuga ko ari ibishoboka abarimo we na Makenga bagashyikirijwe ubutabera. Ati mu bya mbere ntabwo nikuramo gusubiranamo kwacu. Iyo usanga hariho nk'ubutabera haba harafashwe abantu bane, haba harafashwe Afande General Sultan Makenga agafatwa General Bodwe Colonel
koloneli zimurinda koloneli Kayina ariko se urabacira imanzute wo hejuru yakabaye yarahamwe akanavanwaho burundu kuko ntabwo umubyeyi akwe gutanga umwana we hanyuma ngo ahindukire ahindukire amurase yunzemo ko M23 muri M23 akene mu impinduka no kwigera bahuze muri uyu mutwe hatitawe kuba barasubiranyemo maze bakaba bajya umugambo mwakaba ari iby'ingenzi yatangaje uyu mugabo wahoze ari umwe mu bakomandazi bwana Omar Shukrani ngayo nguko niba wenda ari komanteri wateraho wayiteraho tugahita twerekeza muri Masisi Nirango wende byo kugira icyo munabe vugaho yaba akabije kukurumba abago bafitanye amateka komeye kandi ibindi nini bitekerezo byo bwite cyane rwose kugira icyo munarenza byaro gukabya gusa mu bihe bitandukanye ubona yuko mu gihe cy'impinduka nyine agenda abaho ingorane zitandukanye kuko rwose ntabwo ibyo ngibyo bishobora kuba byanabura ibyo byababayeho yego ariko ubwo ndatekereza ntabwo byakabaye impamvu kuko uribaza se kubera icyo ari ubwa mbere abivuze cyangwa kuki ari iki gihe abivuze aho ntashobora wenda kuba ari impamvu y'uko ubu hari aho babona wenda intare zatarambwe zigeze bakaba bashaka kwiyunga kuri bo mu gihe bari baragerageje n'ubundi kwitandukanya kuri bo mu by'ukuri ntekereza ko uru rugamba batangiye ashobora kuba ataratirwa iyumvamo nyine niyumvaga yuko mu by'ukuri barutangira kuko iyo baba baragwiyumvagamo izo dekaramasiyo ziba zarabayeho kera cyane n'ubundi bagakomeza gufatanya mu nzira z'imibereho cyangwa se z'urugamba nk'uru ntabwo waburamo nyine uburyo cyo abantu batakumvikana nta nubwo twanakumva uruhande rumwe gusa ngo twumve ari ukuri makenda ngo tumushinze amakosa cyangwa ngo twumve ariyo makuru y'ukuri ngo tubonye ubwo wenda kereka twumvishije wa mugani na makenga naho cyabivuze ngaho nibwo umuntu yagira icyo avugaho ikindi yego noneho twakomeza tukwerekeza mu isake bwana Omar Shukrani ho byifashe gute kugeza ubungo bo mu isake rero mu buryo butandukanye bikomeje kugaragaraho n'ubundi naho twakomeje gutegurwa intambara cyane cyane ku ruhande rwa FARDC kuko mu bice bitandukanye nka za mubambiro n'ahantu hakomeje kugenda hakirwa imbunda zo ku rwego rwo hejuru kandi ubwo bari gufatanya n'ubundi n'igisirikare cya SADC yego bo kandi nanone mu misozi nanone isa naho yunamiye sake ariko y'inyuma hagakomeza kugenda hoherezwa abasirikare bato na bato baza gukora ubutasi niko navuga cyane cyane mu bice byegereye za minovio n'ahandi yego kuko hari abarundi bamwe na bamwe bakomeje kugenda bafatirwa muri ibyo bintu byo kugenda byo gushaka amakuru mu by'ukuri ku ntare za sarambwe yego kugira ngo sinzi nimba ari nakubwiye bamwe mu bazarenda nabo bari batangiye kugerageza gutata intare za sarambwe ntabwo wari urabimvira mu mizi umbwira uko bimeze ndakeka twabiganiriyeho mu gikari ntabwo twari turabibwira abadukurikiye ubwo rero ntabwo urabona ntabwo byoroshye ni ibintu uri kubona yaba ari muri sake yaba ari muri biriya bice bindi bya teritwari ya Masisi urabona ko hakomeje kugenda hategurwa mu by'ukuri intambara ikomeye cyane kwa bazarenda sinzi nimba wandi muntu yagira gutya akagira icyo abivugaho yego ntacyo bitwaye ko ari cyose tuba tugamije gutangaza amakuru watubwira bonuva ngo nuko nari nabikubwiye mu gikari nyine ni amakuru mu by'ukuri urumva umuntu aba agiye kusanya mu buryo butandukanye yego bango hari abazarendo barimo baragenda bakagira batya bakajya gusaba imirimo y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ku masosiyete akorera hariya yego noneho ariko bwakwira ubwo ni batanu byabayeho yego bwakwira bakagira gutya bakajya mu ntare za sarambwe ngo kujya gutata yego bivuga akazi k'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro barakabonye kubera ayo masosiyete amwe n'amwe ni na mashyashya kandi nta bindi bintu bidasanzwe agendera usibye kuba gusa uri umunyekongo ufite imyaka y'ubukure nta kindi
Yego. Nuko rero bagira gutya ngo bajya gutaka inaha zasarambwe mu masaha y'ijoro. Abo batanu bose rero ndakubwiza ukuri ko byaje kurangira batawe mu butoni nane zasarambwe. Yego. Bakora amaperereza. Hari umwe warangije gufatwa bamenya neza yuko bagamubona nyine ko yarasanzwe n'undi aba mu gisirikare cy'abazarendo. Yego. Ubwo birakomeza bizakurangira nyine basobanuye neza yuko bari baroherejwe ngo gutata mu ntare zasarambwe kugira ngo bamenye amakuru y'ukuntu hano muri Rubaya babayeho noneho ubundi bazabona ukuntu babagabaho ibitero. Ubwo rero abo bose nakubwira uko ngubu bari kuri Kandoyi ku rwego rwo hejuru bari gukomeza gutanga ibisobanuro byose nyine uko bimeze kugira ngo babe bagira gute bahabwa ubundi burenganzira nyine nk'abanyekongo mu ntare zasarambwe nimba habishaka cyangwa se nimba bahitamo gukomeza gufunga nyine ubwo bakomeze gufungwa gusa hari babiri ibi kuvugwa yuko bo bavuze ko n'ubundi ngo bari bafite gahunda yo kuzihindura mu ntare zasarambwe ahubwo ubungubu bakaba batangiye kujyanwa kuri training.